Yesu ashimwe bene data, mbaye ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka ariko tubanze dusenge. Turagushimiye kuri Imana yacu, tugushimiye ko uduhaye umwanya wo gusangira ijambo ryawe. Reka tweze, ridusobanurire kandi rigire umumaro muri twe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Muri iki cyumweru tuzaganira ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga kwirinda ibitotsi byo mu buryo bw'umwuka. Imana yacu tugirire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 13 umurongo wa 4 n'uwa 5, iryo tuza kwifashisha. Haranditse ngo: Uwiteka Mana yanjye, bireba unsubize, wejesha amaso yanjye kugira ngo ne gusinzira ibitotsi by'urupfu. Mwanzi wanjye yo kuvuga ati ndamunesheje, abanteraga be kwishimira kunyeganyega kwanjye. Imana yacu tugirire neza. Turagaruka cyane kuri iri jambo umwanditsi w'Izaburi yavuze ngo wejesha amaso yanjye kugira ngo ne gusinzira ibitotsi by'urupfu. Abantu benshi, intwari nyinshi zigaragara muri Bibiliya, izagiye zineshwa, izagiye zitsindwa, inyinshi cyane zagiye zitsindwa kubera zagiye zisinzira bino bitotsi byo mu buryo bw'umwuka. Hanyuma rero nifuje kubigarukaho kugira ngo dukuremo icyifuzo, tugisengere, twinginge Imana iturinze ibitotsi byo mu mwuka. Ubundi iyo umuntu akiri maso, nta kintu Satani yamutwara, ntago yamubasha, kuko iyo ukiri maso ubasha kwirwanaho, ubasha kunesha. Ariko iyo wamaze gusinzira, Satani agukoraho ibintu byose ashaka. Rero iyo Satani ashaka gutsinda intwari zose, abanza kuzisinziriza. Niyo mpamvu uyu mwanditsi wa Zaburi yavuze ngo wejesha amaso yanjye kugira ngo ne gusinzira ibitotsi by'urupfu. Imana yacu tugirire neza. Ubu ukiri maso wabasha guhangana na Satani ku moshya yose yakuzanira n'ibigeragezo byose yagutera. Ariko wamaze gusinzira, agukoraho ibyo ashaka byose, agutwara aho abonye hose. Umwanditsi w'Izaburi ku murongo wa 5 yavuze ngo uyu mwanzi ngo ahita avuza impundu nyine, akavuga ngo ndamunesheje, akitera hejuru. Kubera yuko iyo wamaze gusinzira nyine ukora ibishoboka byose. Nkwifurije kwirinda ibitotsi byo mu mwuka, ukomeze ube maso, ntusinzire, ukomeze urwane ku bugingo bwawe. Urakoze cyane, Yesu aduhana umugisha.